inzira y'ibihe. buri munsi ni ipaji nshya y'amateka yandikwa mu isi, nayo akaba uruhererekane rw'ibihe byahise ubundi akanisubiramo. Inzira y'ibihe, ikiganiro cy'amateka kuri radiyo Rwanda. Demokarasi kimwe n'imikino Olimpiki biri mu buzima bwa buri munsi bw'abatuye isi. Nyamara si iby'ejo, nta nubwo byatangirijwe hose icyarimwe. Hashize imyaka ibinyagihumbi ibi byombi bitangirijwe mu Bugiriki. Si ibyo gusa, hari n'ibindi bitari bike abo ngabo tubakesha. Uvanyeho Abagiriki, Abaromani bo muri rusange baraza abatuye isi ubukristo, none babagera muri miliyaride 2.5 mu bayituye ni abakristo. Aba barazise ubuhangange mu bumenyi bwihariye muri byinshi birimo amategeko n'ubutabera kimwe n'inzego z'ubucamanza, kongeraho ubuhanga budasanzwe mu bwubatsi n'ubu bugishingiyeho imirimo itabarika mu gushinga ibikorwa remezo hose mu isi, igisirikare gihambaye, kukigenzura no kugikoresha intambara ndetse n'ibindi byinshi. Ibi byose biri mu murage abatuye isi bakomora ku Baromani kimwe n'ibindi byinshi. N'aba Vikings cyangwa aba Viking, aba bashinze amayira atabarika y'ubucuruzi imihanda yose y'isi, bahinduka abagenzi batarambirwa, bavumburiye abatuye isi bitari bike ndetse n'ahantu abandi bose batari barigeze banamenya ko habaho mu isi. Abakandagiye ku butaka bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika mbere cyane ya Christophe Colomb, abandi nk'Abarabu, Abagermans n'Abanyakartage bashinze imisingi y'ubumenyi, ubuvumbuzi n'ibikorwa bitandukanye ubuzima mu isi bushingiyeho magingo aya. Bamwe ku bandi muri abo tuvuze tubakesha byinshi tugiye kugenda tugarukaho mu biganiro bikurikirana. N'abakurambere b'iterambere rya muntu mu isi. Nyuma y'Abaromani n'Abagiriki, aba Viking nibo tugiye kugarukaho muri iki kiganiro. Aba Viking nabo mu majyaruguru y'Uburayi, ibice bari batuye ahanini ubu n'amashyamba n'imisozi iteye nk'ibitare bishinze ku butaka bitwikiriwe n'amasimbi, nta gikorwa remezo kihabarizwa. Ibice Abaromani bitegereje neza bakahita Scandinavia. Scandinavia ni ahantu hatasibye guhuzwa n'imigenzi idasanzwe kandi abandi bakahatinya bikomeye. Byitwaga ko ari kure cyane ubwo uvuye aho abandi Abaromani bari bazi babarizwaga. Ni ku mpera z'isi kandi hadatuwe cyane. Ntihari aho kwisukirwa ko wari we wese. Kuba hareberaga kure bahitaruye, bwari ubutaka busimburanwaho umuriro n'amasimbi icyarimwe. Ahantu ubutaka mu bice binini bwabaga butwikiriwe n'amasimbi, iruhande rwabwo ibirunga nabyo birimo biruka, hanakikijwe n'inyanja z'ubutita bwahinduraga amazi urubura. Aha muri Scandinavia, aba Viking bahisemo gutura ku nkombe z'inyanja gusa, mu bice ubu bibarizwa kuri Denmark, Norvège na Suède. Aha niho nabo bagiye bava bagaba ibitero ku bandi banyaburayi mu majyepfo yabo. Byose byatangiye muri 793 nyuma ya Yezu, ubwo amato ahambaye y'aba ba Viking bitaga Drakkar yagaragaraga ku nkombe z'Abongereza, maze tariki ya 3 z'ukwa gatandatu muri uwo mwaka wa 793 bakagaba ibitero ku kirwa cya Lindisfarne, bagasenya insengero zaho kandi bagasahura ibyahabarizwaga byose. Lindisfarne hari ahantu hakomeye cyane mu by'ukwemera mu Bongereza, hagakorerwa n'ingendo ntagatifu, hakabarizwa abihaye Imana bari bafite ubutunzi buhambaye. N'abihaye Imana bari bararunze zahabu n'ubutunzi bw'agatangaza impande zabo, kuva ku misaraba n'inkongoro by'agaciro gahebuje muri za kiliziya kugera ku masahane bariragaho nayo ya zahabu n'ifeza, ariko badafite intwaro n'imwe yo kurinda ubuzima bwabo n'imitungo yabo. Ku ba Viking igikorwa gikomeye kandi cyagombaga guhoraho ku kiremwa muntu n'intambara. Kwigisha amahoro rero n'ubwumvikane nk'aba bihaye Imana muri Lindisfarne kuri bo cyari ikimenyetso cy'intege nke ko ari we wese gutsindwa no gushoberwa. Aba Viking kandi kugeza ubwo ngo basangaga abandi banyaburayi bose basa n'abasaze, kubera ko batashoboraga kumva no gusobanukirwa na gato n'Imana yabo ya Gikristo y'intege nke ivugwaho kwitanga no gupfira ku musaraba, kandi ikaba Imana itagira uwirinda urupfu cyangwa ibyago mu buryo bufatika ku kanya mu bihe ayikeneye kurusha ibindi, akayitabaza ntize ngo ihite imurengera. Iyi tariki ya 8 z'ukwa gatandatu muri 793 ubw'aba ba Viking bagabaga ibitero ku kirwa cya Lindisfarne mu Bwongereza, ni nayo yahise ifatwa nk'itangiriro ry'ibihe by'ubuhangange bw'aba Viking mu Burayi. Amato yabo Drakkar yari yubakanye ubuhanga butabarizwaga ahandi, bakagaba ibitero byihuse kandi bucece ku buryo aho bateraga babarabukwaga barangije kubageramo. Ababihaye Imana muri Lindisfarne batangiye kuvuza inzogera zabo bahuruza aba Viking bahageze kare. Nyuma y'iki gitero nibwo mu bundi bwami kimwe no mu Burayi bwose muri rusange batangiye kugira icyo babavugaho bwa mbere. Ubundi bamwe ntibari banabazi mu bwami bw'abami bwari bukomeye muri ibyo bihe. Bari bazi ko ari abaturage bari aho gusa mu mashyamba n'imisozi y'ubutita mu majyaruguru,
batagira icyo bashoboye gishamaje. Uhereye ubwo mu bitero bitabarika kwica no gusahura, abarwanyi b'abaviking bagarutsweho cyane nk'abari bazi kwizirika, bakagira umuhate n'ubutwari bidasanzwe mu ntambara n'abandi, kandi ngo bakaba bibigango mu buryo budasanzwe n'uruhu rwera kurusha abandi banyaburayi kuko babaga mu bice bikonje cyane kurusha benshi muri bo ubwabo bahujwe n'isenya ridasanzwe mu Burayi. Igitera abaviking bari bamaze kugaba kuri Lindisfarne cyari itangiriro gusa, kuko bakomeje kujya bagaba ibindi bitero byinshi cyane mu bice bitandukanye by'Abongereza n'ahandi mu Burayi, bakica bagasahura, ubundi bakisubirira iwabo muri Scandinavia. Byabaye itangiriro ry'ibitero bihambaye bashyize ku bandi banyaburayi, bakabatinya bikomeye, ndetse bagahora biteguye ko mu gihe icyo ari cyo cyose babagabaho ibitero, rimwe aho babategerereje ntibaba ariho baturuka, bakabigaba ahandi. Uhereye ubwo abaturage mu gice kiruta kimwe cya kabiri cy'Uburayi bwose babagaho mu bwoba bukomeye, no gutekereza ko ibyo bakora byose baruhira ubusa, ko mu gihe icyo ari cyo cyose aba baviking bazabitura hejuru bakabica kandi bagasahura ibyo bakoze n'ibyo baruhiye byose, ibindi bakabitwika. Inkuru z'ibitero by'abaviking n'ibyo babikoragamo zahoraga mu matwi y'abanyaburayi. Nibo barwanyi b'ubuhanga butisukirwa bari bagezweho mu Burayi bw'icyo gihe, nyamara intwaro zabo zari gakondo cyane zigereranijwe n'abandi banyaburayi. Nta code de maille cyangwa chainmail bagiraga, iyi yari nk'imyambaro iboshye mu cyuma nk'uko senyege zikorwa, ariko iboshye mu twafatwa nk'utudodo duto duto tw'icyuma, abarwanyi bakayambara nk'imipira miremire ifite ingofero ku buryo inkota zitayicamo. Ibyo abaviking ntibari bazi n'ibyari byo. Nta casque cyangwa izindi ngofero z'ibyuma, benshi muri bo barwanaga bambaye nk'uko abandi barwanyi babikoraga mu Burayi, yewe n'ingabo zabo z'ubwirinzi muri aba baviking zari zikoze mu biti. Ubundi benshi muri bo bakarwanisha amashoka, inkota n'amahiri. Ishoka niyo yari intwaro yibanze ku baviking. Kenshi iyo hagarukwa ku barwanyi b'abaviking, abakurikiranye byinshi mu mateka bahita babashushanya mu ngofero z'icyuma zifite amahembe bacigatiye n'amashoka, ariko ibi by'ingofero zifite amahembe abaviking ngo baba barambaraga ntabwo ari byo. Byahimbiwe kenshi mu makinamico n'ubuhanzi by'abandi banyaburayi mu gihe babaga babagarukaho. Nta kabuzane no kubera uburyo abanyaburayi bari abakristo cyane, mu gihe abaviking ibyo batari bazi n'ibyari byo, n'ukwemera kwabo kunyuranye cyane n'ukwa gikristo. Abanyaburayi babitaga abapagani ruharwa. Ibikorwa by'abaviking n'umujinya barwananaga bavuza induru cyane, babitaga amashitani n'abakoreshwa na sekibi kuri butatana aricyo no kugira amahembe. Rero abarwanyi b'abaviking mu bwoba budasanzwe bateye abanyaburayi muri ibyo bihe, hakomezaga kwibazwaho bakuru ubuhangange bwatumaga bagaba ibitero ntihagire ubatangira, kandi batagira n'intwaro ziyingayinga n'agati z'abandi banyaburayi. Mu baviking ubwabo harimo igice cy'abatinyitse cyane kurusha abandi, nabo bisa berserker. Barwanaga bavuza induru nyinshi, bafite n'umujinya kandi bakanarira amarira agashoka by'umujinya atari ububabare ubwo ari bwo bwose. Hashakishijwe n'impamvu buri gihe zigahozwa no kuba ngo hari ibimera n'ibihumyo babanzaga guhekenya bikababera ibiyobyabwenge, cyangwa se bakabaza kunywa inzoga nyinshi ku buryo bajya mu ntambara basinze byo ku kigero nanone kitababuza kurwana. Aujourd'hui, on pense que la puissance des Vikings tenait avant tout à leur état d'esprit. Alan McNiven ni inzobere mu mateka muri kaminuza ya Edinburgh mu Bwongereza. Ubu bitekerezwa ko ubuhangange bw'abaviking bwakomokaga ku muco n'umuhate wo kurwana bari bifitemo, kurusha nuko byagira aho bihurizwa n'intwaro zabo. Mu bihe byabo iterabwoba, ihohotera no kwicana bunyamaswa byahoragaho hose, ntabwo ari bo gusa babikoraga uko, ahubwo mu kubimenyera rero abaviking basa n'abari bararangije kubyumva kurusha abandi banyaburayi. Bakavuka bakarinda bapfa babizi neza ko ubuzima bwose bushingiye ku ntambara. Nk'urugero, wasangaga amashoka n'inkota byabo barabihaga amazina y'ubutwari, ukumva umwe inkota ye wenda yarayise kibatsi cy'abarwanyi, bugi butumaho amaraso, cyangwa se ngo icyuma cyisasira ubuzima bw'ababisha. Ni n'intwaro bitaga batya ariko zidahambaye kurusha izabo barwanaga nabo, ahubwo nyinshi zari z'ubuhanga buto cyane, ariko ku baviking zari nk'igice cy'ubuzima bwabo bwabwo. À l'époque, la violence était omniprésente, mais les Vikings semblaient avoir compris son mécanisme mieux que les autres. Par exemple, ils donnaient des noms glorieux à leurs épées, comme flamme guerrière, lame sanglante ou coupeuse de vie. Ces armes n'étaient pas meilleures que celles de l'ennemi, mais elles faisaient partie intégrante de la vie des guerriers. Uretse ibi, nanone ubuhangange bw'abaviking bwari bushingiye ku mato yabo Drakkar. Kuri iyi ngingo byo ni nayo yari aya mbere ku nyanja. Yari akomeye, yihuta kandi adashobora guhungabanywa n'imihengeri, nuko babashije no kuva mu majyaruguru y'Uburayi byihuse, banyanyagira mu bice binini by'Uburayi, banyura ku nkombe z'inyanja ya Baltique, muri Renania, ku byambu by'Abafaransa n'Abanya-Espagne, kumanuka kugera mu Butaliyano. Uduce twose twari dukungahaye mu by'ubucuruzi mu Burayi nitwo bagambiriye kwigarurira no kugabaho ibitero baratuyogoza. Centre zikomeye nka Hamburg, Paris, York, Lisbonne, Seville, Pise ndetse n'ahandi hatandukanye. Bagitangira abaviking mu ntambara zabo nta hantu na hamwe bagambiriye guhita bigarurira ngo bahature.
icyari kibashishikaje bo ni ukugaba ibitero bakarwana bagatsinda ubundi bagapakira ibyahabarizwaga byose abo batishe bakabagira abacakara bakinjira mu mato yabo Dakar bakisubirira muri Scandinavia. Aba Viking icyo gihe bamenyekanye nka barushimusi kabuhariwe, nyamari wabo iyo babaga batari mu ntambara z'ubushimusi nk'izo barimo abahinzi, aborozi n'abarubyi, abanyabugeni n'abanyabukorikori, ubundi bagacuruza impu n'amoya y'inyamaswa bahigaga. Imirimo yo gutunganya amabuye y'agaciro bari bayifitemo ubuhanga bwamenyekanye kuko zahabu n'andi mabuye y'agaciro basahuraga mu bandi banyaburayi, barabishongeshaga bagakoramo imikufi n'indi mitako yo ku mubiri n'ibindi bikoresho. Mbere y'ubuhangange budasanzwe aba Viking bagize mu Burayi, abari batuye muri ibyo bice by'amajyaruguru y'Uburayi nubwo bavugaga indimi zimwe bifata nk'abantu bamwe, nta bwami cyangwa leta imwe yabahuzaga. Babagaho bibumbiye mu miryango migari ihuriye ku mukurambere umwe, bakayoborwa n'umutware w'umuryango wose bitaga Jarl. Abo yayoboraga bose nabo bari abantu bigenga b'abahinzi n'abarobyi, abanyabugeni n'abacuruzi, abagore bakita ku miryango. Naho mu bihe abagabo bajyaga mu ntambara z'ubushimusi n'ubusahuzi cyangwa nanone mu ngendo z'ubucuruzi, nabo bagore basigaranaga ubuyobozi bwose ku miryango migari, abandi bari abakozi ba nyakabyizi batagira imitungo bakorera bifite muri bo. On veut notre part. Écoutez tous, nous sommes ici pour prendre une décision. Abaturage b'aba Viking bari bafite ubwisanzure cyane kuko bahuriraga mu nteko bitaga Ting, bakaganira ku byemezo byose bibareba kandi bagafatira hamwe umwanzuro ntawe uje kugenera abandi ibyo bakora. Une décision qui sera profitable pour tous. Il faut nous mettre d'accord. Si quelqu'un parmi vous a quelque chose à dire, qu'il parle maintenant. Mu bice byabo nabo bari bafite santere z'ubucuruzi nka Birka, Kaupang na Etabo, hamwe n'ubu hahindutse imijyi ikomeye n'ibyambu bicaho amato yerekeza mu bice bitandukanye by'isi. Abacuruzi benshi baturukaga mu bindi bice by'isi berekeza muri izi santere z'ubucuruzi z'aba Viking, ahanini bazanywe no kugura imitako ikoze mu mabuye y'agaciro. Encore un peu, ça va. Aba Viking banamenyekanye cyane mu buzima bw'ibirori rusange bihambaye, bakanywa inzoga nyinshi cyane. Mu mico yabo ingano y'inzoga umugabo yashoboraga kunywa niyo yerekanaga ko ari umugabo uhamye koko. Wa wundi wakwegura ishoka agafata inkota yakabasha kwambura umwanzi ubutunzi bwe akabupakira mu bwato akabugeza muri Scandinavia, niyo yari intego y'ubuzima. Mu ba Viking umugabo udashoboye kunywa inzoga cyangwa akayinywa yirigata anywa gake, ubwo ngo yabaga ari sugabo cyangwa umugabo mbwa ngo ushobora no kurira mu gihe ibintu bikomeye bityo. Cet homme a guerroyé tel un lion, a rapporté de précieux butins et nous en fait tous profiter. Mu isi ndwe rihambaye aba ba Viking mu birori byabo babaga batumije abo bitaga Skald, aba bari abasizi n'abahanzi bo kuvuga imyata batumiye n'abashyitsi babo. Lui est un homme très instruit et il a voyagé dans bien des contrées. Mais lui, il boit comme personne et a la plus jolie des femmes à ses côtés. Amateka n'ibikorwa byose by'aba Viking byagiye bihererekanywa mu mvugo binyuze no mu basizi nk'aba ba Skald, ariko noneho byinshi mu mateka yabo bitangira gushyirwa mu nyandiko mu kinyejana cya 12. Mu bijyanye n'imyizerere yabo aba Viking baganishije kwemera kwabo mu mirongo ijyana neza n'imiterere yaho bari batuye. Mu bice byabo ngo hashoboraga kuba abazimu, amashitani n'imyuka mibi mu masimbi, mu birunga no mu mashyamba. Ibirunga kuri bo hari ahantu hadasanzwe, bikabarizwamo abantu b'amagayi banini kandi barebare cyane badafite aho bahuriye n'abo ba Viking mu ngano n'indeshyo. Mu kwemera bari bafite ibiremwa by'ingari idasanzwe nk'ibyo byari biteye nk'abantu, ngo ni nabyo byagize uruhare mu kurema isi. Mu itangiriro rya byose ku ba Viking ngo nta kintu na kimwe cyabagaho uretse urubura n'umuriro. Umunsi umwe rero ibyo byombi ngo byaregeranye bikoranaho, aho ni naho umukurambere w'abantu yavutse yitwa Ymir. Ymir yari munini cyane, imana zari hafi aho nazo ngo zahise zimufata ziramwica, none haba ari we zikoramo isi. Amaraso ya Ymir ngo niyo zasutse hamwe mu byobo ahinduka inyanja z'isi. Amagufa ya Ymir ngo bayarundanirije hamwe ahinduka imisozi yose iriho mu isi. Imisatsi ye ihinduka amashyamba, umutwe we aba ari w'imana zihanika mu kirere uhinduka ijuru cyangwa ikirere hejuru yayo. Ubwonko bwa Ymir nibwo imana zaharitse mu kirere buhinduka ibicu, naho abantu basanzwe nk'aba Viking n'abandi bose batuye isi bo bagakomoka ku biti bibiri byaje guhindurwamo umugore n'umugabo ba mbere, barabyara barororoka maze buzura isi yose. Imana isumba byose ku ba Viking yari Odin, ikaba mu ijuru ryitwaga Valhalla. Umukororombyo ukaba umuhanda wahuzaga iryo juru n'isi y'abantu. Thor, umuhungu wa Odin, niwe wari imana y'ububasha busumba bw'izindi mana, akaba ari we waremye imvura n'inkuba yifashishije inyundo ye,
Thor uyu akaba ari nawe wari ushinzwe kurinda abantu ikibazo cyose cyashoboraga kuba ku isi. Ni Thor abantu bagombaga kwiyambaza. Mu Baviking ikintu gikomeye mu myizerere yabo kwari ukumenya aho uwo mu muryango wabo azerekeza n'ubuzima azahagirira nyuma y'urupfu, ubuzima bwa nyuma y'urupfu. Gutangira kwitegura umunezero wa nyuma y'urupfu mu buzima buzakurikiraho mu Baviking yari intego yo kuberaho no guharanira, kandi ibyo nabyo ntibyashobokeraga buri wese. Ku Baviking roho z'abantu bapfuye ntibemererwe kwinjira muri Valhalla, ijuru rya Odin. Abo roho zabo ngo zahoraga zibuyera mu misozi, ibirunga n'amasimbi zarabuze uburuhukiro. Abo bakaba abazimu ngo bagarukaga rimwe na rimwe kugirira n'aba bandi batarapfa, barimo n'abo mu miryango yabo. Je n'ai vu aucune blessure sur lui. Je l'ignore. Mais je veux savoir ce qui va lui arriver maintenant. Où est-ce qu'il va aller? Inkuru yo kumva ko hari uwo mu muryango ushobora kuba yarapfuye ntiyakirwe muri Valhalla yari ikanganye cyane kuri aba Baviking mu myemerere yabo. Mu ijuru Valhalla rya Odin ku ikubitiro abakirwaga bagombaga kuba ari abarwanyi baranzwe n'ubutwari ntagereranywa, ku buryo biri mu byasonikiraga abarwanyi b'Abaviking mu ntambara nta bwoba, kuko bizeraga ko kugwa ku rugamba n'intwaro zabo mu ntoki. Ibi ngo byari inzira y'ubusamo bugeza muri Valhalla. Iryo juru ntiryari ry'abagore, abo ntabwo bashoboraga kuribarizwamo. Nta n'irindi, ahubwo abagore babo bagiraga ibyabo byaraho, ntawe uzi iyo berekeza nyuma yo gupfa. Mu Baviking ahubwo ababaga bararanzwe n'ubugwari no kutitwara neza mu buzima bwo ku isi y'abantu. Bo nyuma y'urupfu ntabwo berekezaga muri Valhalla, ahubwo roho zabo nizo zanyuzwaga muri Elayim, ukuzimu kwa roho zitagira ubuzima, zigahora zibuyera zishakisha uburuhukiro. Imyizerere y'Abaviking iruhande rw'abanyaburayi b'Abakristo nayo yatangiye kugenda ihinduka, ariko ntabwo byari ikibazo kuri bo gusenga bafite ibyo basaba Yezu wa Gikristo, ibindi bakabisaba Imana yabo Thor bari basanganywe. Buhoro buhoro batangiye kugenda nabo bahinduka Abakristo, ahubwo baba n'Abakristo cyane. Les évêques allemands ont envoyé des missionnaires en Scandinavie dès le 9e siècle. Au début, ça n'a pas marché. Mu Budage Kiliziya yatangiye kujya yohereza abamisiyoneri muri Scandinavia guhera mu kigejana cya 9. Ntabwo byahise bibakundira ngo Abaviking bahinduka Abakristo ako kanya. Bamwe nk'abo bagiye banajyayo bavuye mu Budage uko, abandi bakaherekeza bavuye mu Bwongereza. Hari icyo byamaze, ariko ntibyahise byihuta bihuzwa n'Ubukristo ako kanya. Byabanje nko kuba ibintu bijyanye n'ubuhahirane no kumenyana gusa, ndetse no kugira ibyo bamwe bamenya ku mico y'abandi. Igice cyose cy'uburengerazuba bw'Uburayi bari Abakristo. Byari no koroha cyane ko Abaviking bacuruza kandi bagahahirana n'Abanyaburayi iyo baza kuba ari Abakristo nabo. Mu by'imyizerere kandi Ubukristo Abaviking bari guhita babubonamo inyungu n'umutuzo w'uko paradizo yabo Valhalla yari igoranye cyane, hariya bamwe gusa, mu gihe Ubukristo bwayisezeranyaga buri wese. Les Vikings avaient le Valhalla, mais il était réservé aux guerriers morts l'épée à la main. En revanche, le christianisme promettait le paradis à tout le monde, du moment qu'on menait une vie vertueuse. Ubukristo bwatangiye gukwira mu majyaruguru y'Uburayi mu bice Abaviking bari batuye. Bibanza gukwira muri Denmark, hakurikiraho Norvège, muri Islande no muri Suède. Hose Abaviking bahinduka Abakristo nka bagenzi babo bandi b'Abanyaburayi. Ubukristo mu myaka yakurikiyeho batangiye kugenda babwakira byihuse, cyane cyane ko abagore noneho nabo bari babonye paradizo nshya, iyindi paradizo Ubukristo nabwo bwari bubazaniye, noneho nabo bashobora kuyikorera bitwara neza mu gihe bakiriho, bamara gupfa bakazayinjiramo. Paradizo ya Gikristo n'ubigiharanirwa ityo, mu gihe paradizo yari isanzweho Valhalla yari y'abarwanyi b'intwari gusa kandi b'abagabo bonyine. Abaviking inkuru z'ibitero byabo, intambara bakoze mu bice bitandukanye by'isi, ariko by'umwihariko ku bandi Banyaburayi zabaye igitekerezo cyihariye cyo gukinaho za filimi zitabarika, kwandikaho ibitabo n'inkuru zishushanije bitabarika, amakinamico n'indirimbo nyinshi mu bice bitandukanye by'isi. Igikomeye aba Baviking bakoze nanone nuko bagize igitekerezo cyo kwiha inyanja bifashishije amato akomeye bari bazi kubaka bidasanzwe, bakajya gushakisha ibindi bice bishobora kuba byabarizwamo ubutunzi budasanzwe n'ubutaka bwera kurusha ahandi. Mu bihe byabo bari abami b'inyanja, uvanyeho na za Drakkar bubakaga nk'ubwato bw'intambara gusa. Amato asanzwe y'abagenzi n'abacuruzi bitaga Knarr nayo yari yihariye, abasha kubageza aho bashaka hose yihuta kandi adapfa kuruhama nk'ay'abandi Banyaburayi. Mu kigejana cya 9 nuko Abaviking bavuye ku nkombe za Norvège berekeza kure mu bice by'amajyaruguru y'uburengerazuba banyuze mu birwa bya Feroe, bavumbura ikirwa cya Iceland. Ni mu ntera y'ibirometero bisaga 1000. Bahise bahatura. Erik Thorvaldsen ni umwe mu barwanyi bamenyekanye cyane muri aba Baviking. Uyu yahoraga ashaka kurwana no mu bihe nta ntambara zabaga ziriho, ubwo akica bagenzi be. Byamuviriyemo kwirukanwa mu bandi, ava mu kirwa cya Iceland. Bamwe mu nshuti ze bemera kumuherekeza, atwara n'abacakara n'abagaragu ajya gushakisha ahandi atura. Byarangiye habonye nta bandi bantu na bamwe bigeze bahatura habe n'umwe. Ni ikirwa yise Groenland.
ahantu h'icyatsi gitoshye. Birazwi ko icyo kirwa kidatoshye, ntabwo ari uko giteye. Erik Thorvaldsen yahise atyo kuko yari azi neza ko abandi baviking bene wabo bahora bashakisha hari ubutaka bwera, akumva ko ubwo nabo bazahita bamukurikira bakaza bagatura ntahagume wenyine. Ni nako kandi byagenze, nubwo batabaye benshi cyane, ariko abandi barahamusanze bahashinga imidugudu barahatura. Aha muri Greenland niho havukiye n'umuhungu we Leif Erikson. Leif yakuze afite inzozi zo kuzunguruka isi kuko yarinze ab'ingimba ahora yumva inkuru z'uburyo bene wabo bahoraga bazunguruka mu nyanja bakagera ku birwa n'imigabane idatuwe. Ibyo akura yumva ari bwo buzima nawe azabamo. Mu myaka yakurikiyeho ni nuko Leif Erikson yabigenje, yinjira mu bwato bwe afata urugendo nk'uko bene wabo babikoze mu myaka myinshi mbere ye mu nyanja rwagati, bakayoborwa n'izuba ku manywa n'inyenyeri mu ijoro. Nawe rero kimwe n'abari bamuherekeje berekeje mu burengerazuba bavuye ku kirwa cya Greenland. Nyuma y'iminsi myinshi bageze ku nkombe za Terre-Neuve, ikirwa kibarizwa kuri Amerika ya ruguru, ubu kikagenzurwa na Canada, hari mu mwaka w'1001. Leif n'abandi basore b'abaviking bari kumwe bahakandagije ibirenge byabo, ntibamenya ko ari amateka adasanzwe bari bakoze. Ntabwo bamenye ko ari bo bantu ba mbere bavuye ahandi bari bakandagiye bwa mbere kuri uwo mugabane waje kwitwa Amerika nyuma yabo. Bakihagera basanze ari ahantu hari imbuto nyinshi ziribwa, ibibaya byuzuye ibiti bigufi n'ibimera byinshi bifite indabo n'imigezi ituje. Ngo babonaga ariyo Valhalla cyangwa paradizo bakomeje kubwirwa mu mico yabo. Bahise Vinland. Basubiye inyuma bajya kuzana bene wabo barahatura ku bwinshi, ariko nyuma bazana none guhambira ibyabo barahava. Icyabiteye nticyagarutsweho nubwo mu nyandiko zabo bigaragazwa ko batasibaga mu ntambara n'abandi baturage kavukire bahasanze. Abaviking bari bitangaza mu buhanga bwo kubaka amato n'ingendo ku nyanja mu bihe ahandi mu isi batashoboraga no kwigeza kuri kimwe cy'icumi cy'ibyo bashoboraga gukora kuri iyi ngingo. Nk'ubwo byaje gutwara imyaka hafi 500 nyuma yabo, noneho habona kuboneka undi munyaburayi waciye agahigo bwa mbere akambuka inyanja ya Atlantika. Mu 1492 Christophe Colomb wari mu butumwa bw'umwami wa Espagne yongeye kuvumbura Amerika. Nukongera kuyivumbura nyine kuko bibwiye ko ari we munyaburayi wa mbere ruhakandagiye, banabyigisha batyo mu mashuri, ariko ntibyari byo. Leif Erikson n'abandi ba Viking bari baranahatuye uretse kuhagera. Cyo uhereye ubwo Christophe Colomb yahageraga, noneho abanyaburayi baraje baranahatura mu buryo buhoraho, ntibongera kuhava, ahubwo batundira n'abacakara bagiye bavana muri Afrika barahaguma bose kugeza amagingo aya. Umuviking Leif Erikson mwene Erik Thorvaldsen bitaga Erik le Rouge niwe rero wavumbuye Amerika, ntabwo ari Christophe Colomb. Niba kuvumbura ahantu nabwo bivuga kuhagera bwa mbere mu bandi bose uvanyeho bakavukire baho. Uretse Groenland, Iceland, Terre-Neuve n'ahandi, abaviking bajagajaza isi kuko bari bafite ubuhanga budasanzwe bwo kugera kure cyane mu nyanja mbere y'abandi, mu myaka myinshi cyane mbere yabo, ku buryo mu dusantire twabo tw'ubucuruzi hagiye hagaragara ibiceri n'ibikoresho byavanywe muri Afrika no mu bihugu by'Abarabu. Abaviking bavuye muri Scandinavia binjira imbere mu butaka bw'Uburusiya, barakomeza bagambirira kwinjira muri Constantinople, yari umurwa mukuru w'ubwami bwa Gikristo bwa Byzantine. N'urugendo rurerure cyane ku buryo bahisemo ab'intwari kurusha abandi muri bo. Ubutunzi bwagirwaga umugani kuri uyu mujyi ni nabwo bwahabakururiye. Guhaguruka ku cyambu cyabo cya Etabo muri Scandinavia bakanyura mu Burusiya bagambiriye kugera Constantinople muri Turukiya, ni kimwe mu bikorwa bihambaye aba barwanyi b'abaviking bakoze kuko ni n'intera ndende cyane, kandi byaje no kubasaba ko kenshi banyuza amato yabo ku butaka bakayakurura, bakongera noneho kuyagendamo bageze ahari umugezi bakayaterekamo bagakomeza. Byabatwaye imbaraga n'igihe kinini. Abaviking ku nshuro ya mbere biturutse ku kuba baranyuraga mu bice binini cyane by'amashyamba babuze ibindi basahura, batangira ubucuruzi bw'abacakara aho banyuze hose, bagashimbuta abantu bakajya kubacuruza ahandi. Benshi mu bo bafataga batyo batangiye kuberekeza ku isoko rya Constantinople. Ibyo babikoze mu gihe cy'imyaka myinshi, biba kimwe mu byatumye abandi banyaburayi nanone babatinya birushijeho, uvanyeho n'isenya ridasanzwe n'ubwicanyi byabaranze mbere. Constantinople icyo gihe nawo wari umujyi uhambaye w'ubucuruzi mu bihe by'ubuhangange bw'aba Viking, aho hahuriraga abantu n'ibicuruzwa bituruka mu Burayi, Aziya n'Uburasirazuba bwo hagati. Mu bihe Abaviking rero nabo barengaga inyanja yirabura, bamaze kurenga Uburusiya bahise bagera muri Constantinople. Constantinople devait faire une très forte impression auprès des Scandinaves. Ils l'appelaient Miklagard, la grande cité. C'était la première métropole d'Europe. Constantinople icyo gihe nta kabuza n'ahantu hagombaga gutungura abaviking bidasanzwe bavuye muri Scandinavia. Bo bahitaga Miklagard, umujyi munini. Niwo wari umujyi mugari wabarizwaga mu Burayi. Abaviking ntacyo bari kuhagereranya nacyo mu byo baba barabonesheje amaso yabo byose. Biwabo babaga mu tudugudu duto, bagatura mu nzu z'ibyondo nto zitatanye mu byaro,
Constantinople rero icyo gihe wari umujyi wabarizwagamo amagorofa maremare y'amatafari n'amabuye, imihanda migari kandi imanitseho n'amatara yaka mu ijoro n'ibyambu bitunganijwe mu buryo buhambaye. Ni umujyi wari uzungurutswe n'inkuta z'ubwirinzi zari zihambaye kurusha ahandi hose mu isi yo muri ibyo bihe. Ibi ntabwo abaviking babyiyumvishaga, byari igitangaza kuri bo. Les Vikings venaient de petites villes avec des fortifications en terre et des maisons en bois. Ils arrivaient dans une ville avec des habitations en pierre de plusieurs étages, des rues pavées, des puits, des réservoirs d'eau, des rues éclairées la nuit et des fortifications plus hautes que partout en Europe. Ça devait leur paraître incroyable. Ku isoko muri Constantinople hahuriraga abantu bavugaga indimi zose zo mu Burayi na Aziya ndetse no mu burengerazuba bwo hagati, bakahacuruza ibirungo, ibiribwa bitabonekaga henshi, imyenda, impu z'inyamaswa, amabuye y'agaciro kimwe n'ibindi by'agaciro kadasanzwe bamwe batari kugira ahandi bahurira nabyo hatari aho kuri iryo soko. Abaviking nabo niho batangiye kujya berekeza abacakara bashimutagaho bacaga hose mu bitero by'ubusahuzi bahoragamo. Batangiye kujya babishyura mu mafaranga. No bwa mbere bari babibonye ibice bikoze mu ifeza aho kuba guhererekanya ibicuruzwa. Ibyo bituma bamenyera n'iby'ubucuruzi bwari bugezweho. Abaviking bamaze kujagajaga ibice byose by'isi, batangiye noneho kugenda bigarurira imijyi n'ibice bitandukanye. Nko mu Burusiya bahita bigarurira Staraya Ladoga, Kiev na Novgorod. Bakimara no kuhigarurira, abandi batangiye kujya bahita Rus, nuko banahashinze leta yiswe Rus ya Kiev mu kinyejana cya 9. Niho haturutse n'izina ry'Uburusiya bw'ubu. Uvuye mu Burusiya, abaviking banerekeje mu bice by'Abafaransa, bigarurira hatari hato kugeza bahindutse Abafaransa b'Abanormand mu kinyejana cya 10. Naho kuva mu kinyejana cya 11 abaviking barakomeje kugera mu majyepfo y'Ubutaliyano, bigarurira Sicile, bahitamo n'umujyi wa Palerme nk'umurwa mukuru wabo. Bahisemo noneho gutura no kwivangavanga n'abandi banyaburayi, ku buryo kuva mu kinyejana cya 12 bari barahindutse n'abakristo bose, bafite ijambo rikomeye, banagenzura ibice binini. Ntabwo bongeye kuvugwa, basa naho paji y'amateka kuri bo yahise icika bihagarariraho. Nuko bahindutse nk'abandi banyaburayi bose. Umwami Frederick wa kabiri yakomokaga kuri aba baviking, ariko ategeka ibice bya Germania, Sicile, Provence, Bourgogne na Yerusalemu. Guillaume le Conquérant yari umuviking, yaje gutsinda abongereza mu rugamba rwa Hastings. Uhereye ubwo umuryango uyobora ingoma y'Ubwongereza. Les Vikings ont refaçonné l'Europe et ils l'ont agrandie. Ils ont fondé des villes comme Dublin, York et Kiev. Ils ont aussi créé des États, notamment la Normandie et la Russie, dont le nom original était russe, mais aussi le royaume des Normands dans le sud. Abaviking bahinduye Uburayi mu buryo budasanzwe. Bagize uruhare mu kwagura bidasanzwe umugabane muri rusange, bahimba imijyi nka Dublin, York na Kiev. Bahimbye leta zihariye mu buryo bwazo nk'igice cya Normandie kibarizwa ubu ku Bufaransa. Bashinga Uburusiya, ni nabo batuye bwa mbere mu bice bitandukanye, ari bo ba mbere bahageze ibice nka Groenland na Iceland. Baguye Uburayi. Ubuhangange bwabo mu ntambara bugeza abanyaburayi ku Burayi bwagutse cyane kurushaho. Normands dans le sud de l'Italie au Moyen Âge. Ils ont colonisé de nouveaux territoires comme l'Islande et le Groenland. Donc on peut dire qu'ils ont élargi l'horizon européen et nous ont légué un continent bien plus vaste qu'avant. Nibo bavumbuye Amerika mbere y'abandi bose batari kavukire baho, bigarurira ibice binini by'Uburayi. Ababakomokaho bagiye bategeka ubwami bw'abami bugari mu Burayi nko mu Bwongereza, amajyepfo y'Ubutaliyani n'Uburusiya. Abaviking amateka yabo yagiye agarukwaho mu buryo butunguranye mu gihe runaka, noneho nyuma bakaburirwa irengero. Mu by'ukuri ibitero bagabye mu bice bitandukanye by'isi babivanyemo amayeri ahambaye yo kwiga imico y'aho bageze, cyane nanone ko ari bo babaga bahagenzura barahigaruriye. Aho hose barahaguma. Abanyaskandinaviya, abaviking b'abapagani barahindutse, baba abakristo cyane ahubwo kurusha n'abandi banyaburayi. Bubaka za kiliziya zikomeye kandi zizwi cyane n'ubu. Kuva rero mu mwaka w'igihumbi bashinze ubwami bugari muri Denmark, Norvege na Sweden kimwe n'abandi banyaburayi. Icyabaye nuko bihuje n'abandi, bajyana n'ibihe, bajyana n'amateka rusange y'isi, ntibakomeza kubaho nk'igice kimwe cy'abantu bari ukwabo bitwa abaviking.